ni ku isaha ya saa saba n'igice za nijoro ku itariki ya 21 ubwo Kimisagara hafi y'isoko hafi ya Kiliziya Katolike twasanze hari ikibazo cy'umusore witwa Manuel bivugwa ko akorera mu isoko rya Kimisagara ndetse afite n'iseta akaba ari umuhungu ushobora kuba mu by'ukuri afite ubushobozi ariko kandi anafite ikibazo cyuko agirira nabi bagenzi be ashobora kuba atwara imitungo y'abandi cyangwa se yangiza ibikorwa by'abandi mu gihe atakagombye kuba bikora mu buryo bushobora kuba ari uburyo bw'ubusambo cyangwa bwihebe. Hano hari umuhungu ufite ikibazo gikomeye cyane wikorera akazi ka nijoro agenda agaburira abantu kwa kundi mu masaha ya nijoro ushobora kuba uvuye mu kazi ukerewe cyangwa se wiriwe mu bundi buryo bwose bushobora gutuma utabona icyo kurya ariko we aragufasha amasaha yose 24 ku yandi yitonze. Hanyuma uwo nguwo we araza amwangiriza ibiribwa ku buryo bukomeye cyane hanyuma binarangije amaze kumwangiriza ibiribwa abyihaye ku mbaraga birangira anabimucira mu maso. Hanyuma icyabayeho ni imirwano nta nubwo ashobora kubyemera no kubyakira nibura ngo avuge ko ari accident ariko we birangira narwanye anabigucira mu maso. Hanyuma uyu we ngo afite ikibazo gikomeye cyane ndetse ngo nta nubwo ashobora kubyihanganira arashaka kutubwira ngo ni iki kigiye gukorwa nyuma y'ibyo ngibyo. Hanyuma wowe witwa nde? Icyo nifuza cyakorwa. Witwa nde? Witwa nde? Uwimana Aaron. Uwimana Aaron. Nuko nifuza ko ejo inzego z'umutekano akorera mu isoko rya Kimisagara ahacururiza pavuro yazagenda yewe n'inzego turi kumwe bibaye bareba nubwo batabashije kuba bamugeraho akayahise yukira ahaba mu gitega ejo mu gitondo bazagenda bakamumbariza impamvu akanamufata bakamumbariza impamvu anyongereza ibintu. Nicyo cyifuza nakwifuza numva njye mwafasha ku hanyuma mu bintu yakwangirije wowe wabonye wenda ni iki kiremereye yakwangirije bifite nk'amagaciro kangana gute mu bintu yakwangirije? Simbara ko ari n'agaciro agara agaciro gahambaye cyane ariko urakabikora n'isuku cyangwa ukazukana byaka kuko ufite ngaburira abantu nta mpamvu yo kuza kubishora mu intoki kuko simba nzaho yaravuye. Donc wowe uravuga ko yakwangirije izina yakwangirije izina kandi izina rihenze kuruta agaciro k'ibyo wagacuruje. Niko bimeze? Yes, niko bimeze. Urifuza ko byahenda gute rero? Icyo nifuza ko nuko ejo inzego zamufata nta kindi. Hanyuma se uramuhunga afite address ubundi? Afite address. Afite address azwiho akorera mu isoko Kimisagara. Mu isoko Kimisagara afite miseta? Sinzi niba afite miseta. Afite miseta? Arayifite mu isoko. Acuruza iki? Acuruza ibintu bya pavuro. Bya pavuro. Mwebwe siko mubitekereza abiterwa n'iki kugira ngo yigire kuri iyi? Aje simbizi. Asanzwe ariko ateyese niba mumuzi? Aya. Ariko ateye. None se none nimba yabitewe n'inzoga ubwo biragenda gute? Ubwo yewe no kumushyikiriza inzego bakamuhana. Bakamuhana. Wowe urumva se wowe nk'ubu ngubu ukurikije byabaye uhari? Aya ntabwo narimara. Ntabwo wari uhari? Okay. Ninde wari uhari wundi hanyuma reka tuvugishe uyu nguyu nawe yarahari kandi namubonye mu bantu bakurikiraga uriya musore wari umaze kwangiza ibiribwa ahangaha twese dukenera mu masaha nijoro kuko uyu musore aradufasha cyane mu biribwa bya nijoro dutaha dushonje cyangwa twiriwe mu mirimo inyuranye ariko akadufasha. Hanyuma uyu nabonye nawe yaramukurikiye mu bantu batashimishijwe n'igikorwa yarakoze. Hanyuma uriya musore bimeze bite? Ni ukuvuga ngo ngewe ibintu byabaye nihagera. Nawe nihagera nanjye nze gushaka icyo kurya kuko nanjye nkora mu masaha ya nimugoroba urumva kugira ngo mbone icyo kurya nabashije kwifashisha iyo nguyu. Rero nihajyanye bw'umukipe yahageze maze kuhakandagira. Naraje apfunduye ifiriti akantu kaba karimo ifiriti aba arayiyoboye atayatse atanayisabye. Nibwo rero undi amubwiye ngo ese kuyora ibintu ukabiyora n'intoki utanabisabye. Nibwo rero kugira umujinya amukubita ingumi eshatu arazikinga. Nibwo nanjye ashatse gutera amabuye nsa nk'uyakwepa
biba ngombwa ko turwana kwitabara tugakomeza gukomeza dukurikirana nibwo arwanye n'uyu nanjye birangira njemo birangira ari bwa neye buyano mu mugongo biragaragara hano mu rutu. Yes, biragaragara, biragaragara, urabona ahantu yamuteye itafari, ahangaha nk'umusore warawambaye umwenda w'umweru, ni ibintu bigaragara cyane ahangaha ku rutugu, aho tubona twese aho yamukubise itafari. Hanyuma, ibyo byose bitangira kuba, ni mu gihe nanjye nari mpageze, cyangwa se n'abandi batambuka bahuye n'ikibazo wenda cyo kuba batahuye, batabonye ibyo kurya mu masaha ya kare, hanyuma... uwo musore icyabayeho nanjye nabonye n'amaso yanjye nuko yahise aza mu buryo butunguranye akanshakira amashati hanyuma bikarangira nanjye ayanciriyeho ibipesu nkibaza ngo uyu muntu aturutse cyangwa se ni ikimanuka hanyuma ikindi kibazwa na n'uyu nguyu wahote wagakubitwa ibuye ku rutugu yari umukiriya nawe uje guhaha hangaha ibyo kurya bya nijoro ari mu kazanga afite adresse afite ibyo byakora hangaha hanyuma umucuruzi w'ibyo kurya hangaha nawe akora imireti amagi speciale ababifite ahangaha afite byose ku buryo bwose washobora kubona icyo kurya mu masaha ninjoro hanyuma baribaza ngo harakorwa iki mu gihe uwo musore yagumye arwana atera amabuye mu muhanda hangaha muri kaburimbo bikarangira yambutse ku kunzira yambuka ku kiriziya agana hakurya mu Gitega akaburirwa irengero mu Gitega hanyuma bakavuga bati harakorwa iki mu gihe polisi ubwayo yaje ikahagera ntihagire igikorwa abanyerondo bahageze nabo ntihagire igikorwa ariko bakavuga ngo ejo mu gitondo bamutangire raporo eske izo raporo bari kwibaza ngo izo raporo zitangirwa umuntu wagize nabi cyangwa se ufite kwangiriza abantu byabo izo raporo iyo zitanzwe birangirira hehe hakorwa iki nyuma yuko hatangwa raporo niki uriya musore agomba gukorerwa kugira ngo ibyo bintu bitazongera kuko umunyarwanda wese agomba kubona ubwisanzure akabaho neza agakora neza agatanga serivisi neza niba ari n'umusoro akawutanga neza harakorwa iki rero eske biremewe ko umuntu yigira intakoreka biremewe ko umuntu ashobora gufata mugenzi we akamwangiza akamukubita cyangwa akamubonera muri yo runaka ni ikibazo kiri kwibazwa n'aba bantu bose baravuga ngo harakorwa iki twebwe rero nk'abaturage nk'ikintu twifuza turifuza ko habaho ubwumvikane hagati y'umurenge n'uwundi apana kuvuga ngo wiyambaje inzego z'umutekano nk'irondo ryari rihari ivuge ngo ngo nago ngo tujya mu wundi murenge kandi aha bikoreye ni mu Rwanda ibyari gukora ariko bikorera abanyarwanda kandi ahari aratuye barahazi abaturage bamwe na bamwe kuvuga ati turahaza hanaba ikibazo kigaragara rero nukuba irondo cyangwa umutekano utakwambuka ujye mu wundi murenge ujye wewe wafata umuntu wangije cyangwa wahohoteye undi muntu ngo bamuzane aho ibintu byaberetere cyangwa bamuburanishe atsinde cyangwa atsinde kuko bibaye abantu bahari araje akora mu biryo by'umuntu atabimuhaye kandi undashinzwe kubimuha mu gihe abimubwiye azamuye umujinya mutere ingume eshatu ndaraza ikinga niho fight zise ziba nanjye niho bibayemo ngombwa kubikomereka yego yego baribaza bati abaturage hano baribaza bati ni gute abaturage hano baribaza bati ni gute umuntu ashobora kuza akinjira muri restaurant akafata intoki ze batazaho zivuye hanyuma agakora mu biribwa by'abantu rusange bashobora kuza gusangira barenza abantu 10 cyangwa se nabandi bitewe n'ingano y'ibyo kurya we akaza akajabika intoki akihereza yarangiza na discipline nkeya aho kugira ngo anasabe nk'umuntu ukeneye ibyo kurya ahubwo bikarangira anarwana abateye ngo ingumi nyinshi nubwo babashe kuzikwepa ntizibafate afata noneho amatafari abateye n'umuntu ufite adresse ngo acuruza mu isoko ariko noneho ngo kuba byonyine
arenze akagari cyangwa umudugudu akambuka mu wundi ngo ntago inzego z'umutekano zigomba kumukurikirana ngo zimenye aharengera. Ibyo biribazwa ngo umuntu azajya akorera amakosa mu mudugudu runaka cyangwa se mu kagari runaka niyambuka umupaka wa mudugudu cyangwa kagari birangiriraho ngaho umuntu akureho yangirizwa ibye cyangwa se abe ubwe yononekaye bitewe n'ibyo bamukoreye birangiriraho ngaho. Inzego z'umutekano ziri baribaza ngo zirabafasha iki kugira ngo ibyo bicike. Ni ibintu bikunze kubaho cyane muri uno murenge wa Kimisagara, habamo ibisambo byinshi byitwaje uburyo bumeze nk'aho ari kwambura ku mbaraga, araza akakurira ibyawe, yaba ari muri restora agahaguruka akagenda, yaba ari mu kabari bakunze guhura n'ibibazo cyane byo kuba umukiriya aza akanywa ibyo kunywa yarangiza igihe cyo kwishyura fagitire niyishyure umucuruzi akabura ahantu arekarama, yewe yanamutwara no ku murenge cyangwa se kuri polisi bikarangira nta kintu bitanze, wa cya gisambo ejo mu gitondo kikarekurwa umucuruzi agahomba agataha burundu. Dore uno mugabo urabona aho yakomeretse ahanga ku rutugu, aho yakomerekejwe ahanga ku rutugu murahabona neza cyane. Murabona neza cyane yakomerekejwe kubera igitafari bamukubise kandi arengana kubera ko ari kuri